Muraho neza, mbanje kubasuhuza. Uyu munsi rero nifuje ko tujyana muri photoshoot. Mfite anniversaire, ngiye gukora shoot muri Mubwire Studio. Hanyuma rero nimuze mugendane nanjye muri studio nziza, studio iri hano Kimironko, imbere ya MTN Service Center. Hari inzu nshyashya yitwa Kaze Plaza. Iyo studio niho iri hejuru ya Sako. Ni studio nziza ifotora neza, bakaguha amafoto yawe ku gihe, apana abantu bazagufotora akaguha amafoto wenda anniversaire yararangiye. Muze rero murebe ukuntu bagiye kumfotora, naje niteguye, mbereke n'ukuntu iyo studio ifite ahantu heza, imbere hanze hose bagukorera amafoto yawe akagenda neza. Naje rero ngiye gutegura imyenda yanjye yo kwambara, nindangiza umushuti wanjye aze nawe ankorere makeup, hanyuma photographe nawe mwiza aze amfotore, mubane nanjye murebe. Kandi ikindi mujye muri comment munyandikire munyifuriza isabukuru nziza. Ku munsi w'isabukuru yanyu mujye mwishima, ujye uba umunsi wo kunezerwa, ujye uba umunsi wo gushimira Imana, impano y'ubuzima Imana yaguhaye, kuko umunsi uriho, umunsi uvuka, abandi benshi bavuye mu buzima. Rero nta kintu tuba twatanze, ahubwo ni ubuntu bw'Imana. Rero tujye dushima Imana. Ibyo Satani yazana byo kuduca intege, byo kutuma twiheba, byose tubite kure, ahubwo tube mu mwanya wo gushimira Imana. Bishop umwe ni Bishop Masengo yaravuze ngo ibihe byose uzacamo ujye ufata ifoto, uko ibihe bizajya bihinduka niko uzajya ureba umurimo Imana yakoze muri wowe. Ufashe ifoto y'ubu ugafata niyo umwaka washize, wabona umurimo w'Imana muri wowe. Niyo mpamvu rero ngiye nkunda amafoto, ko azamfasha kwerekana ibihamya by'imirimo Imana yakoze mu buzima bwanjye. Mubane natwe, ndabakunda. Umutayeri wa mbere ari Grace. Iyo myenda yose mubona nambaye
ari icyo gisarubeti, ari iyo pantaro n'agashati, iyo myenda yose yadozwe n'umutayeri wa mbere mpora mbabwira Grace. Nimero ya Grace rero ni 0788509573. Abantu mushaka kwambara neza, abantu mushaka ibintu bisobanutse biruta ibyo byanjye, ibyo mukunda, nimugane Grace abadodere rwose kandi azabakorera neza kandi nawe abahera imyenda yanyu ku gihe. Mumugane rwose, akorera mu mujyi mu isoko rya Nyarugenge.